Reka nongere mbaye ikaze mu makuru tuba twabateguriye kuri La Grace ya Africa. Abantu mudukurikirana nizere ko mukomeje kugubwa neza kandi Imana ikomeje kubakorera mu ngata. Nyamabwira ngo Imana ijye barinda bya bindi bibi mwanga, ibaye bya bindi byose mwasengeye mwayisabye byiza, aribyo bikomeza kubasesekaraho ishya n'ihirwe mu kazi mukora, waba utera ibiraka, waba ukorera leta, waba wikorera buri muntu aho yaba yiruka ikibuga cyose waba ukiniramo cya business ku muhanda ndetse n'ahandi, Imana ijye gufasha ukomeze gutera imbere umunsi ku wundi. Mbafitiye amakuru abagiye atandukanye avugwa hirya no hino, mbashimira mu bigo mudunganya kugira ngo mwumve ibyo tuba twabateguriye kandi Imana igikomeza kubihera umugisha. Ikibazo cy'amazi yabaye ingume muri Rwamagana, kikaba kigiye kubonerwa umuti mu buryo ndaza kubabwira. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buratangaza ko leta y'u Rwanda ifatanyije n'igihugu cya Hong Kong bagiye kongerera ubushobozi uruganda rw'amazi rwa Karenge rukava ku gutunganya M3 igihumbi 15 rukagera ku bihumbi 45. Ibi ngo bizafasha mu gukemura burundu ikibazo cy'abijujutira ibura ry'amazi muri uyu mujyi. Burya amazi ni aya mbere, ahantu hatari amazi umuriro. Buri kintu cyitwa amazi n'umuriro iyo kibuze ubusanga abantu bahangayitse. Naye ndi kumva bagenzi banjye batuye za Nyagatare ubusanga kugira ngo buri rugo kugira ngo rugire amazi ni ibintu biba bigoranye, ariko burya amazi ni ingenzi. Ni nk'umuriro, burya ahantu hatari umuriro bro biba ari danger. Ariko ikibazo muri Rwamagana kikaba kigiye gukemuka, gusa leta ntabwo iri kwiga kuri Rwamagana gusa, hari n'utundi duce leta iri gutekerezaho. aho waba utuye hose umenye ko ikibazo cy'amazi kizageraho kigakemuka kandi burundu. Ubusanzwe mu mujyi wa Rwamagana hoherezwa amazi angana na metero kibe 5500 aturuka mu ruganda rw'amazi rwa Gishari, mu gihe izikenewe ari 18,000. Ibi bituma abatuye muri uyu mujyi bahora bishujuta kubera ikibazo cy'amazi, aba yabuze abayatunda kandi ku muhanda nabo bayahenda cyane ku buryo utayigondera iminsi 3 yikurikiranya. Umwe mu baturage waganiriye natwe yavuze ko ijerekani yakunze kuyigura hejuru y'amafaranga 300, akavuga ko nk'umuntu ufite umwana ukiri muto cyane we bishobora kumutwara asaga 500 ku munsi. Numva ko ni ikibazo gikomeye cyane. Ati ni ibintu bihenze cyane. Twabitanzemo igitekerezo mu nteko y'abaturage batubwira ko twaba twihanganye, ariko ndabona nta gihinduka. Amazi arahenze cyane rwose, ubuyobozi bugire icyo bubikora, ariko ndakeka nabwo buri kumva buraza kugira icyo bibukoraho. Gusa nanone ntabwo byagarukiye umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonye Umuvunyira Jabu yavuze ko mu ngengo y'imari ya buri mwaka bashyiramo amafaranga menshi yo kwagura imiyoboro minini y'amazi bitewe n'uko iyakozwe mbere itagihaza abaturage uyu mujyi kuko bagiye biyongera umunsi ku wundi. Yakomeje avuga ko ku kibazo cy'amazi akoreshwa mu mujyi wa Rwamagana ari ikibazo cy'ubushobozi buke bw'uruganda rw'amazi rwa Gishari, ngo kuko ubushobozi uruganda rufite n'ubwiyongere bw'abantu batura mu mujyi wa Rwamagana bidahura. Ati ikibazo kizakemurwa n'urugomero rw'amazi rwa Karenge rwatangaga amazi angana na metero kibe 15,000 ku munsi. Guverinoma y'u Rwanda ifatanyije na guverinoma ya Hong Kong barashaka ko kongera ubushobozi bwa ruriya rugomero
rukava kuri metero kibi 500 rukagera kuri ibihumbi 45. aho rero niho amazi azagenda agaruka muri iki gice cy'umujyi anyuze Nzige, Gahengeri, Murire mpaka mu mujyi wa Kigali. Meya Mbonyumuvunyi yavuze ko umushinga usa n'uwarangiye ndetse ngo n'inyigo yararangiye bikazatwara miliyoni 52 z'amayero azatangwa n'igihugu cya Hongere. Yakomeje avuga ko aya mazi niyongera bizatuma umujyi wa Rwamagana ubona amazi mu buryo bukoraho. Yakomeje anavuga ko mu gihe bitari byakemuka amazi yaturukaga mu ruganda rwa Karenge ajya mu mujyi wa Kigali no mu karere ka Bugesera nayo agiye kujyanwa mu mujyi wa Rwamagana, nyuma yuko mu turere bayajyanagamo hari kuzura izindi nganda nyinshi zizasigara ziyatangayo. Rwamagana rero nuko nguko ikibazo cy'amazi kigiye gukemurwa. Abantu mutuye Rwamagana nimuhangayike, baturage b'i Rwamagana mushyire umutima mu gitereko, mwumve ko ibintu bizagenda neza, bizagenda fresh, amazi agatangira kuboneka uko mubishatse. Leta y'u Rwanda rero nishimira ko itajya ihwema gutekereza ku baturage kandi igakora ibintu bifuza mu buryo bwo kunoza iterambere ry'abaturage mu gihugu cy'u Rwanda. Reka rero nsubike aya makuru mbabwira ko mu kandi kanya gatoya tubafitiye andi makuru abagezweho, akaba mpamvu mugomba gukora subscribe kugira ngo mujye mumenya ese n'iki kigezweho mu Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ndabashimiye, nitwa NGD ubagezaho amakuru aba yateguwe na Munigo. Nuko uko bimeze, ushaka kwamamaza waduhamagara kuri 0788 ubu ngubu igiciro kimaze kuba nk'ikibisheke neza aho tukwamamariza ku mafaranga yose waba ufite. Ukeneye no kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe, ni karibu kuri La Gracia Africa kugira ngo tugufashe kuba watangira kugetinga dollars, kwinjiza amafaranga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ku mbuga nkoranyambaga zawe, kandi urumva birumvikana bikagufasha kwiteza imbere muri rusange. Ndabashimiye, mukomeze kugubwa neza no kugira byiza. Uwiteka Imana ibafashe mbane namwe hirya no hino mu byo mukora, mukomeze kugisha n'ihirwe. Ndabashimiye, turasubira.